n'umwarimu watanze amakuru ku bijyanye n'ikiraro cyacitse hanyuma abanyeshuri bakajya bamanuka muri iyo mpanga bamwe rero ngo bakaza no kuhavunikira kuri ubu ngubu ntari mu bihe bimworoheye nyuma yo gutanga ayo makuru tugiye gukomeza tubikomozaho nyuma y'ibaruwa ngo yandikiye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge ku itegeko yahawe n'igitutu yari yashyizweho azira ayo makuru yatanze n'umwarimu wigisha mu ishuri ribanza rya Karambo ni mu murenge wa Kanama ni mu karere ka Rubavu turi kubw'Imana Daniel ntabwo kuri ubu yorohewe ni nyuma yo guha umunyamakuru amakuru ku kiraro cyacitse abanyeshuri banyuraho rero bagakambakamba kugera ubwo abageze ku munani bahavunikiye nyuma yaho Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean-Claude hatangarije ko abanyamakuru babaye barusahurira mu nduru n'abakomisiyoneri akabishimangira ku nkuru y'iki kiraro yahamyaga ko cyakozwe mu buryo bugezweho umunyamakuru wa Mama w'Urwagasabo uyagiye gushaka ibindi bimenyetso n'ubuhamya tariki ya 15 Gicurasi bivuguruza ibya Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu baganiriye n'uyu munyamakuru harimo n'uyu mwarimu ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa wa kagari ka Karambo Mukamuyango Caritas bemeza ko iki kiraro kitarakorwa icyakoze ko hari ikindi cyakozwe ndetse mu buryo bugezweho na Bridge to Prosperity cyubatswe ibutamoso ku buryo abanyeshuri n'ubundi batajya bakinyuraho kubera ko kiri kure cyane bihitiramo n'ubundi kunyura kuri iki cyangiritse ariko bakahanyura mu buryo butemewe n'amategeko nk'uko aba babisobanuye uyu mwarimu yabwiye uyu munyamakuru ko kuba abanyeshuri bakinyuraho mu buryo butemewe kandi cyaracitse bakanyura muri uwo mukoki kuvuga ahantu iki kiraro cyari kiri ngo bihangayikishije cyane ababyeyi yongeraho ko hari abanyeshuri bagera kuri batandatu ngo bahavunikiye bajyanwa kwa muganga mu bitaro yakomeje agira ati abenshi rero iyo bahambuka uriya mukokwe bongera kuvunika ugasanga rero bivuruguse mu byondo bamwe baranavunitse hamaze kuvunika abana bagera ku munani tukajya kubavuriza ku bitaro bamwe rero bagiye bahangirikira cyane tariki ya 17 Gicurasi 2023 uyu mwarimu abisabwe n'ubuyobozi bwamushyizeho igitutu yandikiye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanama amusaba imbabazi amumenyesha ko amakuru yatanze yashyizemo amakabyamunkuru yuko abana bavunitse kandi bitarigeze bibaho yagize ati muri iyo baruwa ubwo rero twabonaga umunyamakuru wa Urwagasabo twamuhaye inkuru dushyiramo n'amarangamutima kugira ngo twumvikanishe umubabaro wacu bityo rero turasaba rwose ko ibyo bintu bitazongera kubaho tugahabwa imbabazi turatabaza ariko nanone nta mwana n'umwe wigeze havunikira kuko ubuyobozi bwagerageje gukumira ko hagira abahanyura ariko abana bakahanyura biyibye muri iyi baruwa uyu mwarimu yasobanuriye umuyobozi w'umurenge ko abaturage abarimu n'abanyeshuri bahangayikishijwe n'uko iki kiraro kitarakorwa kuko bacyambukiragaho kandi kikanyuzwaho ibikoresho n'ibiribwa bijya ku ishuri abaturage bakusanyije amafaranga y'u Rwanda 2.2 million kugira ngo iki kiraro gikorwe bagiye bahambuka badafite impungenge ariko byatinze gukorwa umuyobozi w'akagari arasobanura ko impamvu habayeho gukererwa ngo nuko hakenewe ubushobozi bwisumbuyeho ngo gahunda yo kucyubaka nayo irangire nyuma yaho itangazamakuru rigaragarije impungenge ku banyeshuri bahanyura umuyobozi n'ubuyobozi muri rusange bwaho ngaho ibiti byari biri ako kanya bahise bahazitira impande zombi kugira ngo uwongera kuhambuka aburahanyura amahitamo ubwo rero nta yandi ni ukunyura kuri cya kiraro kigezweho twavuze haruguru kiri butamoso nk'uko bigaragara kayo nguko rero ngibyo ibikomeje kuvugirwa muri Rubavu by'umwihariko ku makuru yakomeje kugenda agarukwaho na benshi ku mbuga nkoranyambaga agaruka ku kiraro cyavuzweho amakuru atarishimiwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Rwagasabo none Scovia Mutesi umuyobozi w'ikinyamakuru Mama w'Urwagasabo iyi foto mbere na mbere kari yo yavuzwe iyi foto yari yafashwe umunsi umunyamakuru yavuze ikibazo cyangwa
nukubwa ngo ministri wa yafati inguru hagati changa wa muhae raporo wa yafati inguru hagati yee uundi kila kilaro hali ya wana batu umunya makuru wa atukora majaru guru ahakozimure shatu gambere yaji yeyo haruduti kwa ikiraro kimeze kirambitseho ukuntu gikoze nyine ngira ngo abantu baracyonye mu ifoto agaragaza ko abana kuhaca bafasha uko duti bashobora no kwisika kagacika kagwamo hasi ubuyobozi ndetse na perezida wanjye anama icyo gihe oya meya ngira ngo cyangwa se umuyobozi nshingwa bikorwa iyo ya mbere avuga ko bagiye kureba bagakemura icyo kibazo kuko hari n'ikindi kiraro cyubatse bakohereza abaturage kujya baca kuri icyo kiraro cy'ikindi kimigozi gica hejuru yego noneho icyaje kuba inkundura y'iyi nkuru Claude yasubiye gukora inkuru ya kabiri kumenya niba hahantu noneho abantu batakihanyura asanga ahubwo bakuyeho akararo abana barashoka bakagera hasi nyine muri kariya karuhurura bagakuka nyine yego noneho aravuga ati nyuma y'amezi atatu bavuze ko bagiye gufasha ku buryo inzira itongera gukoreshwa n'ubundi baracyahanyura azana ifoto yafashe icyo gihe ayihuza n'iyo uwo munsi kwerekana uko mbere byari bimeze uko uwo munsi byari bimeze no ijya kuri Twitter karere ka Gasabo nakosora karere ka Rubavu kaza kavuga kati nkuko na mbere bari batubwiye ko tubeshya hari ikiraro nta muntu uhanyura bwa kabiri nabwo bagaruka batubwira ejo bundi hari kuwa gatanu njya ngo nabwo nari Rubavu mu biza ya kwa perezida wa Repubulika asuye abaturage Twitter tudayikora nyine ikinyamakuru kirayikora akarere gasubiza kavuga kati murabeshya n'ibiki byose nkakora wumva ministri avuga yego ndabwa ni niba hari n'ikiraro aha hantu abantu baracyahakoresha ni muhafunge ku buryo umuntu atabasha kuhanyura ni nuko nashumije kuri Twitter mbwira karere koko hari ikiraro niba gihara abaturage akaba batakinyuraho banyura ni munahafunge noneho kunyura habyange kuko kuba bahanyura baracyahanyura ministri rero nyuma yaho nyine aza kuri Radio Rwanda avuga nk'uko mwumvise yavuze uzibyo ko wenda iyo nkuru ariyo mvuga kuko ariyo yavuzeho twe ariko yavuze n'iza abandi yavuze iyo umunyamakuru ntazi ngo ninde wavuze ko mu majyepfo hari inzara mu Ruhango yavuze ku nkuru yongera ngo aho yise muri Kangondo ya mbere ministri yitira abantu yahe n'abandi ariko bahitaga ntabwo iyo aho sinavuga ngo yavuze nge gusa kuko yavuze twese uhereye no kuri iyo radio yari yicayemo nabo bagiye yo gutwika kumva nta nkuru dukora turatwika na RBA yaratwitse ku cyo gihe twahuriyeyo muri Kangondo azana urugero rw'umunyamakuru ashobora kuba tarifa cyangwa umuseke sinzi ngo niyande inkuru y'iburasirazuba Kirehe cyangwa Ngoma Kirengera ngo Nyakarambi nubwo ni Kirehe abana bo mu muhanda ngo bashobora kuba bagiye kwicwa n'indwara ziterwa n'umwanda na yarayinegura ngira ngo abumvishe amajwi ye barayumvise noneho ngewe nta nubwo mfite ikibazo cy'uko yavuze ko twabeshye ariko hari agambo yakoresheje yanteye ubwoba kandi ari minisitiri ushinzwe itangazamakuru na yahe kuba barusahurira mu nduru kuba abantu bigira bavugizi kuba ariko mwahawe uwo mwahawe komisiyo nibyo mvuga nyine abakomisiyoneri urumva nyine iyo umuntu afite ibibazo akatwishyura tukamuvugira deja twasahuriye mu nduru koko se si mu nduru ibyo byo nta nubwo biteye ikibazo gye cyangwa wowe nakarege yuraho na David kuko ayo magambo nubwo yajya yavuga mu gitondo nk'ishapuri ntibyakuraho ko twe dukora inkuru ariko uri muribaza abanyamakuru batoya bakora iyi nkuru uribaza umunyamakuru mutoya nka Claude wumvishe ministri amwita iryo zina azi neza ko namwohereje urimo unatekereza umunyeshuri muri kaminuza avuga ati kumbi na ministri udushinzwe nuku imijugujugu ibimeze hanyuma nyuma bakagaruka bagakora polisi yo gutuma tubona amakuru no kuzagira no gutangaza amakuru none se ntabakebure arabashinzwe ntabakebure ariko ntadutuke arabukebura se ni impamvu mvuga ngo gukebura kwe bimubwire ko mvuze aravuga ko inkuru itariyo aravuga ko ariyo mu myaka itatu ishize n'umunsi wabivuga bwarakeye nanjye nsubirayo kugira ngo nibura noneho nsahure ntanduri ivuga mwereke inkuru ko ihari
Sore ntandi. Uriya mugabo siwe waticiye kirakiraro siwe wazanya amazi siwe uhanyura. Taruhare numwe yagize kugira ngo birabibazo biri hari yabize. Ntekereza ko uruhare afite ari guhangana no kwigisha abaturage kuko natwe dusaba abaturage ko badakwiye gucanwa abashyira mu kaga bazi ubwenge bakwiye. Nubwo ikiraro kizima kiri hutamoso kiri na kure yaho bari. Bemere bazenguruka ku bw'ubuzima nicyo ntekereza yakaba yakora nkuko natwe ari cyo dukwiye gukora.